waramutse wiriwe Yesu mwiriwe mwiriwe amakuru yawe ni meza kumwe yungu murokore wa mugabo basa ngiyewe ndasa nkabo ndi kugwa ni bya kirokore se nawe nta kibazo rwose ikyaga nakugirira umugisha umugisha umeze ute umugisha w'umuntu ubyo bwose uri kuri kureba kunataye umutwe ntawe ufite bareka nkubwire iyo abantu bataye umutwe buriya babameze nk'abasaza ngo bate umutwe se yo ukomeza inzira ujya indira habaye imitwe se kubera ariyo nari kuwusanga nyine iyo wataye umutwe ni nkaho uba wabaye umusaza wigeze ko utaho nawe se ayo njyewe umutwe wanjye urabona uko ungana ntabwo njye wanjye ndawukontora ariko umutwe wanjye ushobora kuba uremereye kuba waragutsikamiwe tuba mu gufuka kuvuna urutirigongo urabona uri nk'amazi abona iyi utameroni ntabwo ufite umutwe ntabwo uri nk'amazi ariko ushobora kurimo igikoma ntabwo mfite umutwe ungana nk'igihaza ariko urakomeye wa mugabo we wambwiye ikikugenza ko numva wenyine turamenyanire ga menya umutwe ufite uko umeze niba nywa sharije rimwe ya LG tubimenye cyangwa nizataye agaciro zari kera z'agashinge umutwe wanjye ngo ni iki ariko ni ukuntu mu maso meza wajya ni baro yashizemo umwuka ese witwa nde njyewe nitwa Master Nzovu Nzovu bari kuza bari kuninura ariko nta kibazo uri munini nk'inzovu inzovu n'ubundi urabona se ntari munini ubwo apfukamye hacika itanu yagambwira ikikugenza ndumva ufite amagambo menshi urimo guturagurika nk'injugu zabuze umuriro uvuga ikikugenza imico ni yakirokore niko wambwiye nta kibazo papa wanjye rero ndwaje umwana ndwaje umwana ndagira ngo urebe ukuntu wanguriza udufaranga aho ukabyara we nzajya kwishyura udufaranga ubwo se nk'umuntu wataye umutwe aho kugira ngo uganye indera ubwo ayo mafaranga ndamutse nyaguhe wataye umutwe wazamenya n'uwazanyishyura kujya indera si ngombwa kuko nawe ubwawe usa nk'aho utuye indera nyuma cyo wambwira igitanda ubaho nkazaza nkakwegera winjiza amafaranga make yanigenda reka mbikubwire abantu b'i Kigali ndabazi mushobora guteka imitwe umuntu yaguha amafaranga uvuga ngo ndwaje umwana wanjye abo bantu ndabamenyereye njye nawe ngoranye ibihumbi nka makumyabiri gusa birabihagije nzajya kwishyura ukuntu guca muri iyi nzira kenshi ingwate ufite iri hehe ingwate ndakunyemera ko utazanyambura mbese ntabwo urikunda ukuntu ndeshe umuntu muremure yambura akagabo kareshya nawe ukeneye ingwate vanamo izi nkweto ndabona kavanwe mu bazima inkweto se ndazikora mu gihugu wambaye inkweto nziza isa gutyo uguze inyungu y'ibihumbi makumyabiri ngo ndwaje umwana yataye umutwe ngo ndabona tuyagabanye basima cumi n'umunani kapfari bwatokwe n'iminsi wanjye gerawe tukamenyera ababyeyi bawanjye uramutse yari ubwana genda kabona umuheto kabona ukuntu nakwimvura kubura yagacukura tuwarenga tuwe muba ubundi ko umuntu ashakira amata aho ari wabonye umuntu ujya ukama imbeba ntangara gato nanjye ngo veni iyo mpamvu igiceri cya veni basi ntareba ko cyo kikakibona tukaratuma ivu umutwe warakogosoye n'uw'akanyamasyo no yesu nako waramutse nako wiriwe barasa umuntu ntabwo wiriwe ukurikije ukuntu izuba rikaze hari umudiyakoni ni umujyanama usengera hehe ntaho yesu ubwo nta torero ugira ntari ubu se n'upfa waza gushyingura gute n'impfa waza nshyingura bate nta muntu uzaza ngo kuko uririmbe kugira ngo umenye ibyo muzandirimbira se yesu kuko kugushyingura ntibyagorana abantu bameze gutya rega boroshye gutya n'isanduku zanyu ziboneka mu buryo bworoshye kuko ntiwagenda kumanza akajyana ifoto ngo dore umukobwa uza kuba dufite yapfuye uri umukobwa umugore yesu rero tuzi amasanduku bageraho ngo dore umuntu wacu mwiza gutya yapfuye nuko yitabye imana ni mudukopi uzi ko byashoboka bakaduhera isanduku make cyangwa bakaduhera ubuntu ngaho mbwiye ko impagarike zibazanye ariko ntabwo nshyiye mu jisho di bakiye mu jisho gute ntabwo nkumenye neza yesu wambwe wa mugambo nyine mfite ikibazo ngo waje umwana ari kwa muganga mu bitaro umuganga si umuvura uyu mwana wanjye ushaka kumukuvurira umwana wanjye ufite imyaka itandatu yarabyaye nako yararwaye baramugonze nuko aravunika ari guhinga aritema yikoreye ibiti biza kumugwa hejuru rero uwo kabyara we
ndagira ngo ngurize amafaranga. Yesu ngurize amafaranga. Ngurize amafaranga ndeko namukora kwa amafaranga rwose wabuganye makeya rwose 2020 nagenda nibura bamwe n'ikinshinge amwe n'ibyo yuzuye cyane amafaranga ajya kukuguriza kumugurira isanduku ubwo nibwo bitabaza oya ari bukire nkurikije ukuntu ameze ari bukire ari bukire rwose n'ese bamwe n'ikinshinge n'ibyo yuzuye bamwe gakina akagira ngo ngigaje n'umukomeye nuko sunaga kigeyere kandi aragiye kurangiza secondaire turebe telefone ufite niza turebe ni telefone n'amafaranga bihuriye he none se gatankubwire ahubwo gahita nkaguha ukamenya telefone ko wenda nanjye guha iki iby'abagabo babasha kubakuba kuko nanjye nshobora kuyigurisha gusa urabigira niba bizogereje we ntibimeze n'umwobo tubyumvikaneho uzi ukuntu nyaga igihe ahandi maremare gutyo yayinjiye kuza kuwugaza wowe tubyumvikana nyine telefone oya harya nagurisha nanjye nkakubwira n'amafaranga 2020 nshaka urayampa njye kwa muganga korera imana hano akagabo duhuye ari akagufi kareshya ni kameze nk'ikirondwe kameze nk'imbaraga sa ngo kita nzovu uramuzi ndamuzi akagabo turahuye ko nakana keza dize ku gasaza keza gutya 2027 ga 2200 katigenda utabara uwo mwana mu izina ry'imana 1100 ndi gushaka nshaka kubibona nkurikije ukuntu kareshya n'ukuntu gasaka 2017 wowe urama nka 40 ahubwo kuko rero afite n'ubura n'umugabo ukurongora akayaguha ndwanaho ni ukuri kuri mana uwo mugabo usaba mu ndangira mukuru nyese njye ndabaza abagabo b'indaya abagabo b'imbwa bajya mu ndaya ndabaza njyewe none se watse nyine nkaguha ukampeye telefone kandi nanjye nayigurisha ngakuramo ayo nkeneye ntuzi ninjya kwishyura ko nakoresha telefone n'inyungu ndakoresheje ndaguha aka gatambaro basi bihanire uransetse aka gatambaro ko nishyura landiroge ntabwo ufite inzu yawe burya yesu uranishije cyanguriza amafaranga ntabwo ndumva reka tugende nkwibagize umubare wose ufite umubare wose mfite njye mfite umubare ufite amafaranga ari gusha nka senkani nkeneye amafaranga 2000 kandi nshaka 20 abona bo bagiye batampaye gusa urumva njyewe kandi umugabo ameze nk'umukire reba ahanga ntutege mutu afite amafaranga uhabona batebeje yajya ngo ni abagabo ndi umugore njye ndi umugore ndi umusaza se njye ndi umusore ndi umugabo nyine watebeje wambaye inkweto nziza ntakuntu inzovu yabaye ibihumbi cumi na bitatu inzovu yabaye ibihumbi cumi na magana abiri ibaze niba nzava aguhaye ubwo rero wambaye ibihumbi cumi na bitatu ibaze niba nzava aguhaye ariyo bakamuhaye imana nta soni ufite njye yo kuntuka imbuto yampaye waretse no kuntuka njye mfite isoni gusa nta n'inzu rwaretse nakwiyama umva nkubwire ntereye amafaranga mwaramutse dukize murapfa iki se kandi rwose ukabyarawe ugenze bite ari uyu mukatolike wowe muri korora amadini ni nta n'ibiki oya nyine tubisubiye iminsi gute reka ubundi baravuga ngo guhabwa gutanga bigira umugisha kutaguhabwa njyewe ko ndeba uku mfite ikibazo niwo mugabo nka bundi rwose wose ndaje ndavuga niba byakomeye kanyura mu muhanda sindabura abantu bagwa neza bagira neza bakaza kugira uko bangoboka ntabwo ngoranye rwose gusa ufashe ubudakomeye cyane ngo waje umwana urabona afite imyaka 6 yari kohereza segonderi baramwirukana noneho baravuga ngo ararwaye ubundi yakumenya yabyaye akabyara bamubaza kubera ko ngo yarapakiye inkwi ziza kumugwa ku mutwe ari kwisima n'umucanga muri wenda ndamanze ntabaciye mu nzira ndabona umukobwa yasetse yatangaye noneho nanjye kandi uzabyara ntuzabyo uzagutera ikibazo ndikubona ari nk'urwenya bana nyuma undi no gushaka kubiseka nayo bibi bimeze ese ibintu murimo ni ibiganiro murimo mutubize gute wambaye inkweto nk'iyi ngiyi watebeje ishati mpamvu ngo imanike amafaranga ibihumbi makumyabiri ntabwo tubona n'agatubuye kubera icyo kibazo mfite turaziranye turaziranye wari gusambana mu nzu y'umugabo ujya mbwira uyu yari gusambana ku nzu y'umugabo duturanye muri mu bibazo by'ubusambanyi uyu nyine ndamuzi n'indaya ikintu nshaka kugira wa mugabo ndwaneho wowe ntabwo binagora iyo wagurishije isaha ntabwo nabura amafaranga cyangwa ukareba n'ubundi buryo mfatanya wowe hari muri abatubuzi ubwira ngo ni mutubuzi ye wabasuhuje cyangwa ikintu 20 gusa wabasuhuje 20k zonyine veniri mukara niyo shati wambaye yakuvado siko numva wabugaze n'indi muzazi njyewe bimva ko biba bihagije nyagira nyakubara
yafashe umwana wange yabyaye nako warwaye reka manze nibaze urimo ikibazo fashe nako cyarita ariko niba urimo nkuko ikibazo rukoresha imvugo ikocamo ikibazo cyose ubwanga ari kwa muganga ngo yabyaye ngo yarwaye ndivuga mu kibazo none mwese ko cyari uvuga ikibazo nako wowe wumva wa muganga nabanje kuyoberwa ibintu muri mu ako none wenda ndumva sanko mu rusango byuje ko n'amafaranga cyanshaka rwose nabo nyangora wowe uri gukoresha imvugo iyo igoranye mutari mutwega uri kuvuga ngo uri kuvuga umutwe wawe dore nguye aho icyo ndi kuvuga ngo washaze kera ahubwo icyo ndimo kuvuga uguriza n'uso wa mugabo reka mbanze nkubaze kubuza umuntu utazi ndabazi riga njye uranze amaze kuba ngo aranze nkuzi hehe ngo aranze ntabwo nkuzi nyuma ni nkaho nkuzi nagutwara ikamyo ndetse n'ikamyo ntwara ageze ku ikamyo wabura umushoferi wikiza wi modoka ntabwo ndi umushoferi ntabwo ibyo wenda iyo uza kuvuga ibindi bitari utuza amatelefone wowe ako se wishakisha umva icyo ndi kukubwira wowe uri kuvuga ngo urwaye umuso baramumagaye disi wasanga n'ubundi umwana urwaye uri kuvuga ngo urwaje umwana ahubwo umwana umenya ko urwaje ukaba wamucitse ushobora kuba waturutse ibitaro umwana arakurwaje ukaba wamucitse oya wowe njye ndurwaje niko ndi kubibona ngo mbaseka mbere reka niba ufite ikibazo ubundi ubuze ukagirwa neza saka ni cumi nawe ushaka ni cumi na makumyabiri ngende ndiwe n'imbwa zidakingiye umuntu wese akaba wagira ngo uri muri ishyuza ngo arebe n'imbwa zidakingiye imbwa ni nde izo ziri kwa muganga nzanakwishyura gasi nzakubura wowe nzayagumye uramutse urwaye ukaza kwa muganga ntusanga hamwe wenda ukubitanye n'umwaka usanga nta mafaranga mfite pe ariko niyo nza kuyagira ntuse umuntu agure kugura ariko rero kugira ngo ubyuke mu gitondo cyangwa ahubwo ngo ufite angahe nyine mbishyura igisekeje ubyutse mu gitondo kwa mbwa nguriza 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 reka mubwire inama itaragakeke urumva uzana iyo telefone ntarebi hanyuma ngo amafaranga ushaka ubundi niyo umuntu ashaka kugura arandika imbwa ngahura wumva se kuguza ninde ariko mwese ni umuntu umugabo wiyashye nkawe umuye na nzovu amubwira ibintu bibiri magana abiri si nzovu ni umuzi kaka ngo kagenda kicaye kameze nk'ishyiga ry'inyama ryamenetse umusore mbakane umusore se wewe uvuga umusore wa gahini nzovu se wakora ameze agwa wacanganyikiwe si byo wenda ariko ikintu twagufasha niba wacanganyikiwe ngo urebe ngo urugo ikigaragara cy'abantu bazishyura ayo mafaranga niba biriya ngo ujyane ubukwe ushyirwe uyu ni amafaranga umuze ntabwo ari telefone yo kuguriza amafaranga nk'uko se ndetse biragoye kubura nawe ngaho njyewe wintesha umwanya si byo yanditse ko ari ikibazo mwagize reka nyange nigendere usa nk'aho yanjye agiye kubona ubukwe ni ishati njye n'inyigurisha yanditse ko njye guhakora nuko nagira ngo ntatuma umuha amafaranga mbese ni isaha wese niba usaba gusaba telefone hakubuze ko mwigize abantu b'abanyamisita nta kintu wakora mu kagukanga umva se kuramo bodaboda mbese baramumubaranaga reka tugende uyu mugabo niwe wavumbuye ko ari umutekamutwe wamugana neza nakubwiye ngo niba yagukoze mu ntoki ufite ibibazo mbese umuntu agujya aho ryo wankoze mu ntoki ntabwo ngiye gukora neza cyane niba tuba gukora nanjye nabyanze abangaba ni babandi ujye bagenda ukabakurikira urumva tugende tunagukurikira ugende ntange mbwa ngaturana n'abazicirira mwambe bamwe